rimwe kabiri gatatu Eric Mucho. Yap yap ni Jimmy Prong bisanzwe ni cyagiye kibikobwa bidasanzwe mara nkubwira uyu munsi nanjye nimeshe kubona no ya gahunda nayitangiye uri wa mirongo icyumweru nzangwa akantu gake cyane kabaragashya nabashe gukreate cyangwa se gukreate cyangwa se guhimba cyangwa se kabari kamwe mutwe nakoze nk'uko nagakoze icyo ugomba gukora ni cyakindi ni subscribe ku YouTube channel asigiye buri cyumweru buri munsi wa mbere w'icyumweru cyangwa intangiriro z'icyumweru kanyahugeza akantu gashya kameze fresh asiga nawe kagira igitekerezo kugira ngo tumenye ko twakomeza gukora ibintu fresh kubaka ya muzika yacu nyarwanda ni ya handi uzajya wumva akantu kameze gutya. Let's go.